Ibarura igice cya 28. Ibitambo bikongorwa n'umuriro bya buri munsi. Uhoraho ategeka Musa kubwira Abisiraheli ati mu bihe byategetswe mujye munzana ibyo kurya by'amaturo atwikwa kugira ngo impumuro yayo inshimishe. Dore amaturo atwikwa muzajya muntura. Buri munsi mujye muzana abana b'intama 2 badafite inenge kandi batarengeje umwaka mu bantu y'igitambo gikongorwa n'umuriro. Umwe mujye muwutamba mu gitondo undi ni mugoroba, muwuturane n'ikiro cy'ifi ivanze na litiro y'amavuta y'iminzenze. Iyo bitambo bikongorwa n'umuriro bya buri munsi byatambiwe bwa mbere ku musozi wa Sinayi. Ni amaturo atwikwa, impumuro yayo ikanshimisha. Igihe mutamba umwana w'intama mu gitondo mujye muntura n'ituro risukwa, musuke litiro ya divayi mu rugo rw'ihema ryanjye. N'igihe mutamba umwana w'intama nimugoroba mujye mwongera mu ntura ituro ry'ibinyampeke n'irisukwa. Impumuro y'ayo maturo atwikwa iranshimisha. Ibitambo byo ku munsi w'isabato. Ku munsi w'isabato mujye muntura abana b'intama 2 badafite inenge kandi batarengeje umwaka, n'ibiro 2 by'ifu ivanze n'amavuta n'ituro risukwa ryabigenewe. Ibyo bitambo byo ku isabato mujye mubyongera ku bisanzwe bya buri munsi no ku maturo asukwa yabigenewe. Ibitambo bya buri kwezi. Ku itariki ya mbere ya buri kwezi mujye muntura ibimasa 2 n'imfizi y'intama n'abana b'intama 7 batarengeje umwaka, byose bidafite inenge, mu bitambeho ibitambo bikongorwa n'umuriro. Buri tungo mujye muriturana n'ituro ry'ibinyampeke ry'ifi ivanze n'amavuta y'iminzenze ku buryo bukurikira. Buri kimasa mujye mugiturana n'ibiro 3 by'ifu, imfizi y'intama muyiturane n'ibiro 2, naho buri mwana w'intama muwuturane n'ikiro kimwe. Impumuro y'ibyo bitambo bikongorwa n'umuriro n'amaturo atwikwa iranshimisha. Buri tungo kandi mujye muriturana n'ituro risukwa rya divayi ku buryo bukurikira. Buri kimasa mujye mugiturana na litiro 2, imfizi y'intama muyiturane na litiro 1 n'igice, naho buri mwana w'intama muwuturane na litiro 1. Ibyo nibyo bitambo muzajya muntambira ku itariki ya mbere ya buri kwezi. Uwo munsi mujye muntura n'isekurume y'ihene y'igitambo cyo guhongerera ibyaha, muyongere ku bitambo bikongorwa n'umuriro bya buri munsi no ku maturo asukwa yabigenewe. Pasika n'iminsi mikuru y'imigati idasembuye. Ku itariki ya 14 y'ukwezi kwa mbere mujye munyizihiriza Pasika. Naho ku itariki ya 15 y'uko kwezi mutangire kwizihiza iminsi mikuru y'imigati idasembuye imara iminsi 7. Mujye muyitangiza ikoraniro ryo kunsenga, mwe kugira imirimo mukora uwo munsi. Mujye munzanira amaturo atwikwa, ibimasa 2 n'imfizi y'intama n'abana b'intama 7 batarengeje umwaka, byose bidafite inenge, mu bitambeho ibitambo bikongorwa n'umuriro. Buri tungo mujye muriturana n'ituro ry'ibinyampeke ry'ifu ivanze n'amavuta ku buryo bukurikira. Buri kimasa mujye mugiturana n'ibiro 3 by'ifu, imfizi y'intama muyiturane n'ibiro 2, naho buri mwana w'intama muwuturane n'ikiro kimwe. Uwo munsi mujye muntura n'isekurume y'ihene y'igitambo cyo guhongerera ibyaha byanyu. Ibyo bitambo mujye mubyongera ku gitambo gikongorwa n'umuriro gisanzwe cy'icyo gitondo. Muri iyo minsi uko ari 7 mujye muntura ibyo kurya by'amaturo atwikwa. Impumuro yayo iranshimisha. Mujye mubyongera ku bitambo bikongorwa n'umuriro bya buri munsi no ku maturo asukwa yabigenewe. Ku munsi wa 7 mujye mukora irindi koraniro ryo kunsenga, mwe kugira imirimo mukora. Umunsi mukuru w'isarura ry'ibinyampeke. Ku munsi mukuru w'isarura ry'ibinyampeke mujye mukora ikoraniro ryo kunsenga, munture n'itiro ry'umuganura w'ibinyampeke, mwe kugira imirimo mukora. Mujye muntura n'ibimasa 2 n'imfizi y'intama n'abana b'intama 7 batarengeje umwaka, mu bitambeho ibitambo bikongorwa n'umuriro. Buri tungo mujye muriturana n'ituro ry'ibinyampeke y'ifi ivanze n'amavuta ku buryo bukurikira. Buri kimasa mujye mugiturana n'ibiro 3 by'ifu, imfizi y'intama muyiturane n'ibiro 2, naho buri mwana w'intama muwuturane n'ikiro kimwe. Mujye muntura n'isekurume y'ihene y'igitambo cyo guhongerera ibyaha byanyu. Aya matungo yose agomba kuba adafite inenge. Ibyo bitambo mujye mubyongera ku bitambo bikongorwa n'umuriro bya buri munsi no ku maturo y'ibinyampeke n'asukwa yabigenewe.